Nyuma y'ibyumweru bibiri biri ku musozo, abanyarwanda bavuye muri gahunda ya guma mu rugo, bamwe mu baturage baravuga ko ibi byumweru bibiri byagenze neza kandi bakaba basaba leta ko yanafungura n'ibindi bikorwa ariko agakomeza ingamba zo kwirinda icyorezo cya coronavirus, basiga metero, gukaraba kenshi gashoboka, kwambara udupfukamunwa n'amazuru, ariko ibikorwa bigana ku iterambere ry'umuturage bikaba byasubukurwa byose nk'uko babivuga. Mu byumweru bibiri bishize urebye amabwiriza ku murwa yarubahirijwe bishoboka byose kandi yatanze n'umusaruro, urebye nakurikije n'uko bagenda bavuga ku makuru ku mateleviziyo n'uko za social media, ntabwo abarwayi bakiboneka mu gihugu, basigaye baboneka ku mipaka inyuma. Ngendeye kuri ibyo mbona igihe cya guma mu rugo cyaba kirangiye bafunguye, nk'abamotari ntabwo bakora kandi abamotari bari mu bantu bafasha abantu cyane. Abamotari utubari cyane cyane ko buriya n'ubundi nko mu tubari kwirinda icyorezo yego ntabwo byoroshye, ariko birashoboka, bishobora gukorwa. Niyo imeza yicaragaho nk'abantu batandatu cyangwa umunani bagashyira amategeko akajya yicaraho abantu bane, bagakomeza bagashyiraho ziriya hand sanitizer, bakarekeraho kandagira ukarabe, mbese amabwiriza agakomeza gukurikizwa, ariko nk'ububari bakaburekura, abamotari bakabareka. Nubwo wenda cyane ku bamotari ntibishoboka, nabonye hari aho hari muri Uganda niho nabonye bafashe moto bashyiramo ikintu cy'ikirahure hagati ku buryo umugenzi n'umushoferi batahura, ikirahure kirekire. Niba no mu Rwanda rero babikora simbizi, ariko bagashaka uburyo ki bareka ibikorwa bigakomeza bigakorwa. Byagenze neza kuko ubwandu ntabwo bwakomeje kwiyongera mu baturage, no gucaracara kugerageza kugenda gake, ariko tukaba twasaba nk'abaturage ko hakumurwa imirimo imwe n'imwe ikorwa na rubanda nyamwinshi mu gihe ubwandu budakomeje kuba bwinshi nk'ubuyobozi bwacu bukatuyobora. Icyifuzo ku muturage, umuturage yifuza icyo ari cyo cyose, nkatwe abamotari twifuza ko bafungura kabisa. Ingamba ni nka zandi bari bashyizeho zo kudashyiraho ibirahure kugira ngo umwuka udasohoka, birinda nyine ugatwara umuntu wirinze wambaye masike nyine neza. Bakomeza bavuga ko leta yabikorana ubushishozi igashaka igisubizo cy'iki cyorezo, kandi mu gihe cyaburirwa umuti bakaba bakwemera bakabana nacyo, nk'uko hari ibindi byorezo bidakira bibana n'abantu umunsi ku munsi, ariko ubuzima bwa buri munsi bugakomeza. Urebye ubundi igitekerezo gihe natanga ku bwanjye, babanza bakareba koko niba ubwandu mu gihugu imbere nta burimo. Urabona ubwandu imbere mu gihugu nta burimo, bakaba barekura ibikorwa byose bigakora, ariko babona bukirimo tugakomeza nyine tukihangana nyine tugakomeza igihe cyangwa mu rugo nyine kigakomeza, cyangwa se babona nta yandi maherezo nyine tukemera tukabana n'icyorezo nk'uko twabanye n'ibindi byose nyine ubwo nyine byaba bijyanze gukemuka. Tuza nk'umuturage nk'umwe nka leta iragoye pe, cyane cyane no nko muri Afurika ntabwo leta zabasha kwitezera gutunga abaturage, biragoye. So kandi nanone kwirinda amagara nicyo kintu cya mbere, bagenda bareba bitewe n'uburyo natwe abaturage turabizi tugomba gufasha leta, kandi tugomba no kurengera ubuzima bwacu. Hari uburyo batubwiye uburyo tugomba kwirindamo, twabyubahiriza tukajya dukikinga disitensi hagati yacu n'andi mabwiriza tukayubahiriza, hakagira indi mirimo mike mike igenda ifungurwa gake gake kugira ngo n'igihugu kidahomba byinshi. Yego ubuzima ni ubwa mbere, ariko hatagira n'ibindi bintu byinshi biza kwangirika. Tariki ya 30 Gicurasi nibwo inama y'abaminisitiri yari yateranye iyobowe na nyakubahwa wa Repubulika Paul Kagame yemeza ko bimwe mu bikorwa bifungurwa, ariko kuri ubu hari ibikorwa byinshi bigifunze birimo insengero, moto, utubari n'ibindi. Aho benshi bibaza nyuma y'ibi byumweru bibiri niba hari ibindi bikorwa bizafungurwa. Janvier Kamanzi, Semigabo, PTN TV mu mujyi wa Kigali.